kuri barafinda ngira ngo muranamfashije kuko numva rwose nshaka ku bivugana n'abanyamakuru barafinda bashobora no kumufata nk'umunyacyaha kuko hari ibintu yavugaga ubona ko biganisha ku byaha ariko tumufashe tutangiye kumubaza tubona ko afite ibibazo mu mutwe ko habura ko atari ibyo avuga ubona ko hari ikibazo kirimo twifashisha ibitaro bishinzwe gusuzuma indwara zo mu mutwe John Williams, Lemon News. Yes. Okay. Ku kibazo hari abantu baregwa bakamara umwaka imyaka ibiri baburana iminsi 30 y'agateganyo. Ese umushinjacyaha mukuru ntago byaba birimo intege nke z'ubushinjacyaha kuba umuntu aburana imyaka ibiri ibimenyetso byarabuze ubushinjacyaha butinda kubona ibimenyetso cyangwa se gutinda kurangiza dosiye harimo n'abo ngabo bavugagaho ko bavuga icyobozo ryakuze muri RIB RIB itemera muvuga namwe muzi ko ritabaho kuki ubushinjacyaha buvuga ngo ntabwo kuki ahinduye ibyo yemeye mu bugenzacyaha kuki ubushinjacyaha butagaragaza ibimenyetso byabwo bwite ahubwo bugashingira gusa kuri dosiye y'ubugenzacyaha nk'aho urubanza rwakagombye gucibwa umuntu atiriwe anyura mu bushinjacyaha mu gihe buzagendera gusa kuri dosiye z'ubugenzacyaha ntibikunda muze kumenya kuri dosiye yahuraye neza murakoze nitwa Anatari Nyirangabo umunyamakuru wigenga nkorana na irebenews.com ndashaka kubaza uko ibyaha by'ubujura bihagaze muri kino gihe cya COVID-19 niba hari ingaruka zaba zarabayeho wenda bikiyongera kubera ko abantu bahuye n'ibibazo byinshi by'ubukene n'inzara murakoze murakoze nitwa Mpore Bukenewe ndi umunyamakuru wa Radio Salus ikibazo mfite ndakibaza RIB mu gihugu hose iyo umunyamakuru akeneye amakuru afitanye isano n'ubugenzacyaha ahamagara umuntu umwe uri kuri Kigali kuri office main office iki ni ikibazo gikomeye ko nka kesi ibereye Nyamasheke ukavugana n'abantu baho ahubwira ngo uvugana n'umuyobozi mukuru cyangwa se umuvugizi mukuru nubwo aguha amakuru iyo yahuje n'ayo wenda baguhaga abandi ntabwo uba wumva ari amakuru ahagije ikindi umuvugizi ni umwe iyo umubuze ubwo nyine inkuru yawe ipfuye njye byambayeho inkuru ndetse nayikora nyine birangira nyishingiye nk'uko ari yo mvugo mukoresha hano sinayikora icyo ni ikigaragaza ko harimo ikibazo cyo kutorohereza itangazamakuru muri ako kazi byaba byiza mushyizeho nka poliset cyangwa se abantu barenze umwe akabazo k'amatsiko umuvugizi usanzwe ubu ngubu ntabwo ahari mwatubwira bimeze bite hashize igihe tutamubona urakoze cyane nitwa André Gakwaya nkorera Rwanda News Agency na Journal Grand Lac Hebdo ikibazo cyanjye kirajyana n'urubanza rwa gacaca ariko rugikomeza n'ubu ngubu kuko hariho zigikomeza zitaranarangiye
hari umuturage nzi ufite ikibazo n'umuvulnerable afite abana umunani n'abandi babiri arera b'imfubyi ni 10 n'umuvulnerable bivuze ko rero kugira ngo anazamuke muri no minsi ashobore no kubaho nuko akagari kagira icyo kagiye kamugenera kumwanga 1,500 umugore acuruze arebe ko yabaho agaburira abana mbese azamuke ariko muri no minsi afite ikibazo ko agaparsela yabagamo n'akazi afite bashaka kukagurisha mbese araregwa ko muri genocide ngo yaba yarasahuye ibintu bifite valeur ya 2,900,000 miliyoni ebyiri n'900,000 ariko n'urubanza kugeza ubu twarukurikiranye muri gacaca twabaga duhari twari n'umubaca izo manza nk'abaturage twese ariko wabireye ugasanga birimo ambiguity ariko ikibazo cyanjye rishaka kugarura hangaha muri ziriya manza z'agacaca kubera abantu benshi bari bafunzwe ministre wa justice yatubwiye ko iyo barebye umuturage bagasanga afite akazu kamwe akarima kamwe iyo arezwe ngo niyishyure ibyo yangije badashobora kubigurisha kuko bahita bashyira mu kaga umuryango wose umugore abana bityo ugasanga bagiye gufashwa na leta leta kavunika to ikibazo cyanjye nikire na kuki uwo muntu ubu ngubu nubashaka kugurisha ibintu bye kandi ari mu vulnerable cyo ni cyambere kindi cyakabiri urubanza rwe ntabwo ruranasobanuka barashaka kurusubiramo n'ubu ngubu kurusubiramo nange narukurikiranye barashaka kurusubiramo n'ejo ruzatangira barusubire nyine kuko muri kiriya gihe uko n'abantu basahuye biravugwa yuko nyiri ibintu yaba yarabyitwariye yimuka ahunga umugabo akaza gupfa umugore agakira wagira vuba ndabinyarutsa abandi bakavuga ngo ibintu byasigaye mu nzu ni cyagiye cya routing abantu bakaza kubisahura ariko ntibaramenya babisahuye ku buryo umuturage ubirebye abigwamo n'urubanza gacaca yaciye yihuta bariho bakorotira gacaca basabye dosiye ngo bayigarure CNRG muhe dosiye barusubize mu rubanza basubire barwige ndumva byumvikana ariko byaratinze none nagira ngo mumbwire nko muturage arerekera he naho urubanza runasubiramo arajya he ko bavuze ko umuvulnerable bakwiye kumureka ntibagurisha ibintu bye nagira ngo mutubwire ikintu twabigenza be nibyo murakoze iyo tubyandikaho nyakwa professional tutavuze abantu batanu ariko hari Jean Paul na Nasra nibo banyuma iribonyine nitwa Nasra Bishumba nkorera The New Times ikibazo cyanjye kirarebana na GBV mwatubwira imibare uko ihagaze ubu ngubu cyane cyane mu gihe cya kuva lockdown yatangira kugeza ubu ngubu ni kese zingahe dufite za gender based violence noneho mukanatubwira ukuntu bihagaze muri kese zirebana na defilement kuana where do we stand right now in terms of numbers when it comes to cases that deal with violence against children? Thank you. Murakoze nitwa Jean Paul Mundineza na kiri kinyamakuru Museke ni ibazo byihuta icyambere nuko ubushinjacyaha buvuga ko iyo bwamaze kuregera mu rukiko nabwo buba bwabaye aba umuntu nawe aba ameze abari kuri tere nyine nk'abandi aburana ariko hari imanza zisubikwa amakosa akajya ku bushinjacyaha urukiko rukavuga ko ubushinjacyaha n'ubwo bwareze ko ariko kubera impamvu batanga ko urwo rubanza rutabaye hari dosiye mwavuzeho
y'umugabo witwa Nkubira Alfred na bagenzi be hari Karuranga Egide bose bagiye batabwa muri yombi mu ntangiriro zo ku kwezi amakuru adafite gihamye kuko inzego zibishinzwe zitari zabivuga nka Nkubira Egide amaze iminsi arwariye mu bitaro bya by'umwami Faisal hari bamwe mu itsinda ry'abari abagabo bari kumwe na Nkubira Alfred wagaragaraho COVID-19 n'avoka bavuga ko ari aho yashyizwe kwa Kabuga kugira ngo bamuvure ibyo bimenyetso iyo urukiko ruvuze ko umuburanyi agifitwe na parquet général akagaragaza ko ari nabo bamufiteho ijambo rya nyuma hagati aho ngaho mu rukiko mwebwe mukora iki cyangwa se muri NPPA mukora iki cya kabiri murabizi ko turi mu gihe cya COVID-19 ni kamwe gusa bavuze ibirorede okay simbizi ariko yenda twasabaga muri iki gihe hari umugabo wa RIB yajyanye mu kigo cya Faraes Indera barashinda se kubo niba ariyo amazina ye bwite ntabwo mbizi ariko niryo ryamenyekanye nagira ngo mu by'ukuri nkari niba mwaramujyanye habayeho uburyo mwari gukora follow up mukatumenyesha naho icya kabiri ikindi ni uko nta munyamakuru ujya uvuga inkuru atakurikiye mu rukiko ariko tunasaba muri NPPA kutworohereza dukurikirana inkuru i Nyanza niho urukiko rukurikirana ibyaha bikomakomeye byambukiranye imipaka ruri ubushinjacyaha buba buri hano ku Kimuhurura abafungwa bari mageragere cyangwa i Nyanza n'ahandi mwatwemerera byabaye ngombwa kuko n'ubundi hano mufite na screen mu gihe habaye urubanza runaka niba umunyamakuru ashaka kurukurikira aje ku bushinjacyaha mukaba mwamworohereza kuko kuri gereza ho biranagoye cyane n'abavoka iyo atabisabye abyandika ntabwo amwunganira murakoze Murakoze reka mpere ku kibazo cyabajijwe na John Williams bajije ngo harabaregwa bamara igihe kirekire baburana ifungwa ry'agateganyo ngira ngo hari aho gihuriye n'iki ngiki Jean Paul Mondineza yarabajije ku bushinjacyaha busubikisha imanza ngira ngo nk'uko Jean Paul Mondineza yarabivuze iyo twakiriye dosiye iyo turi mu rukiko natwe tuba twabaye ababuranyi bivuze ko icyemezo gifatwa n'umucamanza ariko nagira mbifatanye nsubiza n'ikibazo cya kabiri John Williams yagaragaje asa naho yemeza ko buri gihe dushingira kuri dosiye y'ubugenzacyaha ntabwo ari byo nigeze kwisobanura mbere iyo ubugenzacyaha bugejeje dosiye mu bushinjacyaha iyo dosiye turayiga iyo dusanze ibyo ukekwaho icyaha muri dosiye harimo icya mbere tureba imikorere y'icyaha tukareba uko rimwe yabisobanuye nuko uwo muntu yagiye yisobanura ndetse tukanabahamagaza no mu bushinjacyaha babajijwe na RIB natwe tukongera tukababaza iyo dusanze ibimenyetso ubugenzacyaha bwaduhaye byuzuye natwe ubwacu twumva bihagije kuba twabijyana mu rukiko iyo dosiye tuyiregera urukiko iyo dusanze hari ibimenyetso bituzuye cyangwa se hari icyaha bijya bibaho wareba imikorere y'icyaha ugasanga inyito y'icyaha ntabwo bihuye n'imikorere y'icyaha ahubwo bihuye n'indi nyito turayihindura nk'uko n'umucamanza ashobora kubikora icyo gihe iyo dusanze hari bituzuye cyangwa ibindi bibazo tukibaza dukora iperereza ry'inyongera iryo perereza ry'inyongera dushobora kurikora muri ya minsi itanu tuba twemerewe iyo umuntu afunzwe twabona bidahagije nibwo duhita turegera urukiko dusaba ifungwa ry'agateganyo
tugaragaza impamvu zikomeye zituma umuntu akekwaho icyaha dusaba iminsi 30 yo gukora iperereza ry'inyongera. Iyo dukurikiranye tugasanga umuntu nta bimenyetso bigaragaza cyangwa twamenye ibimenyetso tukabona ibimenyetso bishinjura, iyo dosiye turayishyingura. Nagira nk'umusore ntabwo buri gihe dushingira kuri dosiye yakozwe n'ubugenzacyaha, natwe ubwacu turayisuzuma twemerewe natwe gukora iperereza ry'inyongera. Ari uko bimeze ntabwo haba hari amadosiye tujya dushingura. Nagira ngo maze nikosore. Kuri aba ngaba rero uvuga ko baregwa bakamara igihe baburana ifungwa ry'agateganyo, hari aho byagiye biba bitewe n'impamvu zitandukanye. Nko muri ibi bihe izo cases zirahari nk'uko natangiye mbisobanura, kubera impamvu zo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Aho kugira ngo twirinde ko icyo cyorezo kijya mu bantu benshi, hari igihe inkiko zitakoraga nk'uko zakoraga, ndetse n'ubushinjacyaha ntibukore nk'uko bwari busanzwe bukora. Icyo gihe nibyo nise ko ni cas de force majeure. Ibyo rero byatumye hari abantu benshi na n'ubu bagifunzwe kandi baburana ifungwa ry'agateganyo, ariko turi gushyiraho ingamba zo gukemura ibyo bibazo. Ikindi nakongeraho ni uko umucamanza aba afite uburenganzira bwo kubwira umushinjacyaha, akakubwira ngo uyu muntu yego wangaragarije ko hari impamvu zikomeye zituma akekwaho ibyaha, ndetse nemeye ko afungwa ifungwa ry'agateganyo iminsi 30. Umucamanza afite uburenganzira bwo kubwira umushinjacyaha ati mu minsi 30 nutaba warangije iryo perereza usaba nzamufungura, kandi yanabikora. Ahangaha ndashaka gushimangira ko ubushinjacyaha ni umuburanyi. Ariko hari igihe bishoboka nanone ko muri iyo minsi 30 ukora iperereza igashira iryo perereza itari ryarangira. Ibyo nabyo ubushinjacyaha ufite inshingano zo kuza kubisobanurira umucamanza. Umucamanza abonye hari impamvu ubushinjacyaha bwatanze zumvikana, ashobora kongera icyo gihe. Yasanga zitumvikana, ashobora kuvuga ati igihe twaguhaye cyari gihagije, ibisobanuro utanga ntabwo bisobanutse, akaba yafata icyemezo. Ariko ubu ngubu turi gukorana n'inzego zose, zaba ubushinjacyaha, zaba ubucamanza, kugira ngo aho byagiye bigaragara bitazongera kugaragara. Ngira ngo ku kibazo cya Anatari Nyirangabo ku cyaha cy'ubujura niba cyariyongereye, ngira ngo umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha araza kugisubiza tugendeye ku mibare tuba dufite, kimwe n'icyabajijwe na Mpurebuke Noel cyo kutabona amakuru biba ngo itangazamakuru ryoroherezwe. Ku kibazo cya André Gakwaya ku rubanza rwa Gacaca, n'uriya muturage uvuga ko ari vulnerable, ngira ngo nk'uko babivuze hari ibisobanuro minisitiri w'ubutabera yatanze, kandi niko bimeze. Ariko nk'uko twabibamenyesheje, yaba ari urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha, haba ari n'ubushinjacyaha, tujya twirinda kuba hari ikintu twatangaza tutari twakora iperereza kugira ngo turebe imiterere y'iki kibazo. Nkumva kuri iki kibazo babajije kuri uyu muturage twaza gikurikirana, ariko waza kuvugana n'umuvugizi w'ubushinjacyaha kugira ngo umuhe detaye n'amazina y'uwo muntu, kugira ngo dufatanyije na Minisiteri y'Ubutabera n'izindi nzego bireba tuze gukurikirana imiterere y'icyo kibazo kibe cyakurikiranwa. Ngira ngo urumva impamvu tudashobora kugitangaho ibitekerezo, kuko tutazi neza imiterere y'icyo kibazo, tugomba kubikorera
iperereza ngira ngo n'ubu kibazo cya Nasira Bishumba bijyanye na GBV ko bihagaze ndetse na defilement nacyo ribaraza kugisubiza ku kibazo cya Jean Paul Nkundi neza ngira ngo nigeze kugisobanura sobanura cya kibazo cy'amafumbire kuko nicyo gusubikisha imanza hari impamvu nyinshi hari igihe ubushinjacyaha cyabo bisaba nk'uko ndangije kubisobanura ariko hari igihe n'ababuranyi ubwabo babyisabira impamvu zitandukanye icyo nagarukaho nk'uko wabivuze natwe tuba turababuranyi imbere y'urukiko urukiko nirwo rubyigaho rwasanga bikwiye rugafata icyemezo kuri kiriya kibazo wagaragaje cya Nkubira Alfredi na Karuranga Egide ngira ngo Karuranga Egide ibyaha akurikiranywe bitandukanye n'ibya Nkubira Alfredi ariko nagira ngo mbamenyeshe ko iyo dukurikiranye umuntu afunzwe akarwara ibyo dukora turi ibishoboka byose kugira ngo umuntu avuzwe hari n'abajya mu bitaro kuba umuntu yarafunze arwaye ari mu bitaro igihe cyo kuburana kikaba wenda arwaye ari mu bitaro urumva ko ari impamvu yumvikana yo kuba urubanza rwasubikishwa kimwe nanone nagira ngo mbasobanurire ntabwo buri gihe bivuze ko umuntu yarwaye afunzwe agomba guhita afungurwa kuko twita ku buzima bwe ari ibyo ngibyo ntawazafungwa kuko abantu bose bazajya bagaragaza ko barwaye hari n'abarwara icyo twitaho nuko iyo umuntu afunzwe akarwara turamuvuza kandi tukaba twamuha ubufasha bwose bushoboka kandi bitabangamiye iperereza tuba turiho turakora ku bijyanye n'ikibazo wagaragaje kizi imanza zibera ziko ziba hakoreshejwe ikoranabuhanga nk'imanza zikurikirwa aba umucamanza ari nk'inyanza abashinjacyaha bari ahangaha hari ibintu twagiye tugaragaza namwe mukwiye kumva kuko dukora ibishoboka byose mu byo dukora impamvu nuko n'igihe nuko dukoresha ikoranabuhanga ni muri uru rwego rwo kwirinda icyorezo cya coronavirus mujye mutwumva rero iyo aho dukorera dukoresha n'iryo koranabuhanga bitashobotse ko abantu bahaza ari benshi mu bakurikirana urwo rubanza mujye mutwumva ko ari muri urwo rwego rwo kwirinda ni muri ya context ya cas de force majeure nahoze nsobanura ariko turi kugenda tubyiga n'ubushobozi buhari ibiza dushobokera bijyanye n'ubushobozi dufite tuzabikora murakoze reka umuyobozi wa RIB nawe asubize ibibazo bimwe na bimwe murakoze PG ngira ngo hari ikibazo tutasubije nabonye Scovia ari mu myigaragambyo ndagira ngo nisegure kuko ntabwo koko cyasubijwe nk'uko yari yakibajije igurishwa ry'abantu icuruzwa ry'abantu cyangwa human trafficking ni icyaha cy'inyaduka gishishikaje isi yose n'u Rwanda rurimo nubwo kitari ku rwego rwo hejuru ariko natwe hari kese tugenda duhura nazo ziterwa nk'uko Scovia yabivuze bimwe n'ubukene ariko harimo n'ubujiji noneho harimo n'iterambere ribyoroshya umuntu aba yicaye ahantu akajya ku interineti akabona opportunities ziba ziri aho ngaho akazi sinzi mu kihe gihugu umuntu ushaka umukozi wo mu iduka akagenda aribyo akurikiye ariko mu by'ukuri abakora ibyo byaha nabo ni icyo bifashisha yifashishisha ikoranabuhanga ni ugushuka abantu ugasanga rero hari ababikurikira bagamije indonke bikaza kubaviramo
gukoreshwa akazi k'uburetwa ariho twagiye tugarura bava mahanga ya kure araho muri region izo kese ziriho ntabwo ari nyinshi cyane we ni bimwe sinayizanye ariko izo kese ziriho kuva rero covid itangiye urumva ko n'imipaka yarafunzwe nta wasohotse ariko bitavuze ko no mu gihugu iryo cuzwa rishoboka birashoboka aho mugizwa nabi ashobora gushaka abantu akaza akabaha akazi kuburetwa cyangwa batarageza n'imyaka akabakoresha akabahemba amafaranga make ashoboka ahubwo akabakuramo inyungu ibyo byose rero bibaye turabikurikirana kuvuga rero ngo nyuma ya covid bishobora kwiyongera kubera ubukene buzabwiyongereye ibyo ntabwo turakora ubushakashatsi bwerekana ubukene impact bugira kuri gucuruzwa by'abantu kuko nta nubwo ari abakene bajyayo gusa kuko umukene ashobora kuba atazi n'ayo makuru abantu bajya mu icuruzwa abenshi ni umuntu ufite bya bindi by'ibanze bituma ashobora no kuba yavugana no hanze yakurira indege yavugana n'umuntu uri ucuruza ntabwo bigendera ku bukene cyane bigendera ku irari hari n'igihe bigendera ku burere buke bwo kwifuza gukira aciye muri shortcuts abenshi twagiye duhura nabo ni uru rwego ntabwo ari abantu b'abatindi cyangwa agiye kugira ngo abone icyo kurya oya ni abantu akenshi barezwe nabi bafite imico mibi bafite irari ry'ibintu ariko hari na ba bandi b'injiji ashukwa akagenda naho ari ibyo abantu benshi ari abantu bakennye ariko ugasanga afite uburere adashobora gupfa kujya mu bintu byose byadutse cyangwa abonye biguruka so ntabwo rero ushobora kuvuga with confidence ko ubukene bwiyongereye na human trafficking yakwiyongera hari factors nyinshi zituma iki cyagikorwa so nihuse Anatoli Wireme kubujura muri covid iki ni ikibazo kiri interesting kuko natwe byaduteye amatsiko kureba gushyira abantu muri confinement n'ubujura cyangwa n'ibindi byaha uko byagiye biyongera cyangwa bimanuka ku bujura buri bukoresheje amaboko cyangwa buri fiziko bwaragabanyutse kubera n'ingendo n'amasaha yo gutaha ku buryo byatumye ubujura bukoreshejwe amaboko bugabanuka kubera ingendo nyine nazo ziba zagabanyijwe ku buryo umuntu kuva hamwe ajya ahandi kugaragara biba byoroshye ku buryo no gufatwa biba byoroshye ariko ku bujura bukoresha ikoranabuhanga cyangwa cyber crime yarazamutse wenda nabaha imibare mike amezi atatu ya lockdown tumaze ibyaha twagenje byavuye kuri 30 iyo dufashe amezi atatu ya mbere ya lockdown n'amezi atatu nyuma mbere ya lockdown twagenje ibyaha 39 byatwaye amafaranga 25,000,000 942,000 na 72,000 ubwo ni mbere ya lockdown muri lockdown byarazamutse biva kuri 39 bijya kuri 89 n'amafaranga ava kuri 25,000,000 ajya kuri 46,424,488 bivuze ko abajura bahinduye uburyo bwo gukora kubera ko adashobora kugenda kandi afite umwanya uhagije bagiye biga andi mayeri yo kwiba abantu
bakoresha ikoranabuhanga. Maze iminsi mubona dushyira mu itangazamakuru uburyo babikora, uburyo bambura abantu, dukangurira abantu kubyirinda. Impamvu twakajije ingamba ni uko tubona bigenda byiyongera. Amahera agenda aba menshi, ikibazo n'abibwa nabo sinzi impamvu batiga ayo masomo, ubona bakomeza bagwa muri uwo mutego. Niyo mpamvu natwe inyigisho cyangwa ubukangurambaga bukomeza. Ikindi cyabajijwe ni Nkorebuke yabajije impamvu abahagarariye urwego mu ntara no mu turere batavugira urwego. Wagira ngo mbwire ko mu itegeko umuvugizi w'urwego ni umuyobozi warwo, Secretary General, ariko ashobora guha ububasha umuntu ngo aruvugire. Biragoye rero kugira ngo buri mugenzacyaha aho ari umuhe ububasha bwo kuvugira urwego, ariko yemerewe kuvuga ku giti cye kuko biba bitandukanye. Ashaka kuvugira urwego hari igihe ashobora gushyiramo amarangamutima ye cyangwa we uko abona ibintu, bitandukanye n'uko urwego rubibona. Niyo mpamvu batemerewe kuvugira urwego, ariko wowe nk'umunyarwanda nk'umugenzacyaha ashobora kuvuga uko abibona, ntabwo tubabuza. Ariko buri kintu cyose gikorwa mu karere, mu ntara, ku murenge, ubuyobozi bw'urwego rubizi, rubona za raporo buri kanya, ku buryo ari amakuru mukeneye niyo umuvugizi ataboneka ngemba mpari. Kandi ngira ngo hari bamwe tumaze kuvugana bagiye bansaba amakuru nk'ayabaha, iyo ntabonetse umuvugizi abahari. Kandi ngira ngo kugeza ubu ngubu ntabwo twari dufite complaints nyinshi. Niyo mpamvu murimo kubaza amakuru ya Marie Michel Muhoza, mugomba kuba mukumbuye kuko mwahoraga muvugana, kandi kugeza ubu ngubu twari tutarahura n'ikibazo cy'uko ari amakuru yimanye cyangwa atamenye. Marie Michel Muhoza ari mu kiruhuko, muzongera mubone. Ntabwo yasimburwa, twari kubibamenyesha. Ikibazo cya Bishumba kuri GBV nk'ibindi byaha byose trend irazamuka, kuko nabisobanuye nayigendanye n'uburyo ubukangurambaga bukorwa, uburyo abantu bitabirira, uburyo abantu banga iki cyaha bakakivuga. Kuko mbere twabaga n'ikibazo cy'uko avuga ati n'ubu ninjya kuyivuga baranyumvira ubusa, cyangwa ninjya kuyivuga ndagira ibibazo mu muryango. N'ubu kiracyahari icyo kibazo, kuko iyo urebye imibare dufite n'imibare y'abajya kubyara mu bitaro bafite munsi y'imyaka 18 aracyari ikinyuranye. N'iyo tumenya amakuru tukamukurikirana tumubaza wamuteye inda, kenshi baratubeshya. Ati ni umuntu twahuriye mu ishyamba akakubeshya, akaba n'igihe dupima DNA tugasanga atari byo. Impamvu nazo zirumvikana kenshi, nubwo aba ari umwana muto ntaba yumva uburemere bw'icyaha yakorewe. Ikindi ni uko abareba inyungu zo gufungisha umuteye inda n'inyungu amuvanaho, n'amakuru menshi tuyamenya iyo bananiranye. Yaramwemera ati nzagendera umwana, nzajya nkufasha. Umunsi yabihagaritse niwo munsi baza kurega. Ubukangurambaga burakomeje, namwe mudufashe turebe ko umwana yumva ko kumusanga yatarageza iriya myaka yemewe n'itegeko akwiriye kubyanga, n'umuryango ukwiriye kubyanga, n'abaturanyi n'abayobozi b'inzego z'ibanze, kugira ngo gihanwe ku buryo kizacika burundu. Imibare duhereye muri 2018 hagaragaye 3,502
cumi n'icyenda bitatu na magana atandatu na makumyabiri na batatu ubungubu tugeze kuri bibiri n'ijana na tanu na barindwi urumva ko uyu mwaka bishobora kurenga umwaka ushize nk'uko umwaka ushize warutaga umwaka wabanje iyi ni intambara tugomba guhozaho kandi namwe mukwiriye kudufasha Jean Paul w'Umuseke agezeyo baramwakira baramusuzuma batubwira ko koko afite ikibazo kigendanye n'indwara yo mu mutwe amara y'igihe abaganga baza kutubwira ko ari indwara iri kronike ko ari ukumugabanyiriza gusa ubukana ariko ari ibintu amaranye igihe kandi bishobora kuzakomeza ikintu cyantangaje ni uko abanyamakuru ibyo barabizi kuko ari abatubajije hari n'ababajije abaganga barababwiye ariko umunyamakuru akumva yishimiye kujya kubaza umuntu azi ko afite ubumuga agatangaza inkuru uwo muntu yamubwiye nawe abibona neza ahubwo ikimushimishije kikaba icyo gice kirimo kigaragaza nyine ko afite ubwo bumuga nkaba mbasaba ko mugira ubumuntu namwe mugashyira mu gaciro umuntu niba mwoza ubona afite ibibazo ntabwo ibyo bibazo ari byo mukwiriye gucuruza kuko mushobora no kugera ku rwego namwe mushobora gukurikiranwa n'amategeko wajya ku ni nko kujya ku niba nabyita gushinyagura niba nabyita ku umuntu niba muganga yavuze ko arwaye kuki ushaka kujya kumukoresha muri ubwo burwayi bwe ngo ucuruze ndabizi ko muri aha ngaha nta n'umwe wari wajyayo sinyaga ko hari n'ufite gahunda yo kujyayo ariko mugire n'inama na bagenzi banyu cyangwa bloggers cyangwa mu byamagane ntabwo ari byo buriya ntabwo ari umuntu kureba umuntu arwaye ukamufatirana muri ubwo burwayi ugashaka ko avuga ibintu bituma abantu basoma inkuru yawe ngira ngo ni icyo nabivugaho ahandi